bazaje kuzimu muri VIP section. Mhm. Hari abantu bazaja kuzimu muri VIP section baziko bizura riryabo. Mhm. Kugira ngo ukore icyo kintu. Cyangwa aragira ntago cyo. Uretse mande soze. Hari payment iko niko navugita ko amategeko ari kuya abiro bisobanuye. Hari payment yabaye kugira ngo ukore icyo kintu ukanishyurwa. Noneho muri societe no mu bantu b'abanyamadini bavuga ko uburaya ari umuntu urumva ukoze imibonano mpuzabitsina n'abagabo barenze umwe. Mhm. Haba mu buryo bwo kwishimisha, haba mu buryo bwo kwishyurwa, byose nyine bipfa kuba birenze ari umugabo urenze umwe. Ufata uyu, ufata uri, ufata uyu, niko societe tubifata n'abandi bemere b'abanyamadini. Rero gushaka inshuro ya mbere ukabireka, gushaka ya kabiri ukabireka, gushaka ya gatatu ukabireka, ntabwo ugiye mbyemera nk'uburaya kuko aho hombi nta hantu bisobanura. Ntabwo jyewe ikiganiro nakoze bayidawe nakirebe kuri IKTV shows kiriho, nagiye nshyiramo amashusho ndetse n'amajwi nyir'ubwite yagiye akoresha. Yego. Jyewe nasesenguye ayo mashusho n'amajwi. Sibyo? Hari aho umugore yageze aravuga ngo n'umujinya mwinshi mbibona amakana ako nkashyira ku ruhande. Hari naho yageze avuga ibibi byinshi, yaratangira avuga ngo jyewe rero iwacu ngo ntabwo ngo badutoje ngo kutavuga ibibi by'umuntu, ngo tutozwa ngo kuvuga ibyiza gusa. Suko atangiye arabanje arabisasira abantu babanze bumve ko ari umwana mwiza iwabo barabatoje bararezwe bo bararezwe ubyo bavuga ibyiza gusa ibi by'abantu ntibabivuge. Arangije ahita atangira kuvuga ibigwi bya mugenzi we, yarasambanye yambaye ikanzu y'umutuku y'umuhondo, yavuze ngo afunze imisatsi nk'uko yayifunze. Njye nimo ndavuga ibintu yavuze uyu muntu, atazagera nuza ngo ngerekeho avuge ibintu ntavuze. Ndi gute ni copy and paste, ndi kuvuga ibintu yavuze. Biriya bintu nabibonyemo ikibazo. Kubera iki? Kubera yuko yabanje avuga ko babahuriye kuri Facebook, baba n'inshuti bakajya bajyana mu bubwiriza ngo bahurira Uganda ngo mu kubwiriza ubutumwa. Urumva umuntu iyo mwabaye inshuti uko biri kose, nubwo yaba yaragukoreye ibibi 99 harimo kimwe gusa kiza, kubera icyo gospinga ujya mu matiku y'ibyo bibi gusa, cya kindi kiza ukakibagirwa. Nta hantu na hamwe mu biganiro yatanze nigize mbona avuga icyiza na kimwe Mutesi yamukoreye, kandi turabizi ko yamwohereje n'amafaranga ajya kuvuza umwana mu hanze. Mutesi yamuhaye amafaranga buriya 100,000. Ragira, reka nkubaze ku cyawe giti, ni cyo ushinja Mutesi zino saha? Mutesi, ikintu mushinja ni kimwe, ariko nawe akunda kubyivugira ko akenshi umwarimu wawe ari amakosa yawe ya nyuma. Yego. Ari we mwarimu, ari we mwarimu wawe mwiza, ukwiye kwigira ku makosa yawe ya nyuma. Akunda kubivuga nawe nkurikiye n'ikibwiriza yakoze, arabitsindagira cyane iryo jambo. Numva ni isomo ryiza, ni motivation quotes. Yego. So ikintu mushinja ni ukuba yaremeye kuri level ye, kuri level ye guhereza umwanya abantu baciriritse kwinjira mu buzima bwe. Nizo ngaruka z'ibi byose birimo bimuba. Ntabwo iyo ngo uyowotanye n'imbara n'imbwa zigusiga imbaraga se, ahubwo agira amagambo menshi, agira amagambo menshi n'atari ngombwa. Yego. Icyo nicyo abantu bari kuvuga. Rero ubundi umunwa muremure, iminwa yo sinzi uburyo ki bayipimamo kugira ngo bamenye umunwa mugufi n'umuremure, aho haba hajemo kurengera. Kuko uriya mubyeyi nta kintu mfa nawe, nta n'ikibi mwifuriza, nta nubwo nakwifuza ko abantu bamutuka, ariko niyemere tumubwize ukuri, fact, tumuhe ukuri gufite n'ibimenyetso. Ishyari rifite ntabyemere, nimba adafite ishyari afite akantu kaka depression, ubwo nagira ngo hari uwo ndimo mfa, nta
ahantu ndi mu fana hangagende hagati iki kutuma ndi ruhande rumwe nkwepo nkagira urwo tsikamera cyane nuko ruriya narwo rurimo rutsikamera urundi ruhande kandi rudufite icyo rukoto none se ubu ngubu usanze umuntu ku muhanda arimo bamutimbagura bamuhondagura uwo bakubita atanenyigambura atanabatunga urutoki wakwatakandi watakuri gukubita harimo arahohotera niwe wahanda wasanga uwo muri mama atari gitaka aziko icyo bari kumuhora ari ikosa akavuga ati nimvuga kandi naguye mu makosa ariho byari ibibazo akituriza none se ikosa ryose risobanura ngo umuntu turi mwiciremo cyangwa ngo turamuhanura ntabwo kuba umuntu yakoze ikosa risobanura ngo tumwice iriya n'ubwicanyi arimo aramwica mu mutima arimo aramwica mu mitekerezo arimo aramwica mu marangamutima nta muntu wagusebya kuriya ngo usigare nta kantu na gato gahindutse muri wowe biriya bintu arimo ni ihohoterwa arimo amukorera arimo amukorera ihohotera narekeraho yes reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana rero bimeze neza murashima imana ndashimira imana n'abantu bake njye ndimo mvugisha ukuri ntuvuge kuko nda kubera ko wansuye urimo ndagushimiye ariko ntaraza nari ntarajyamo wapi ntabwo ubana neza rero umeze fureshi ariko nta kibazo ndashimira imana ndakomeye rwose nk'amabuye urakomeye rwose urasa neza rwose thank you umeze fureshi ndabibona nta ribi iki kiganiro ntabwo bashyira abanya azakireba leta gutuma flash yameza nabi cyane yamaza ku muntu kukubwira ko usa neza bikara rero akazi kameze neza satati kuguye neza ndashimira leta we uri kuryama bikavamo ese arya mbere batashyira kuri satatu mwatagasangahe kwatahaga cyangwa twa mwavaga kazi sangapi saa kumi n'imwe n'igice none bashyize kuri saa tatu n'ubundi sitiri kuva ku kazi ni saa ni fayive niyo mabwiriza se barabaryoheje vurema barabaryoheje ntabwo twaherukanaga kuri baraka tv rero hari haciye agahe ariko si ujya ukurikira baraka cyane bimwe byawe kenshi cyane pe rero uhetse kureba ibihenguro kuri baraka ku mutima kureba inkuru yego inkuru iherukaho ni iy'umuntu yaje ngo azanye ibizibiti by'amajwi mbe ko mba nakurikije ari kuvuga ngo bari abantu bakora ibyaha ngo ni abanyabyaha nimba ngo ari aba satani turi abakozi b'imana njyewe ariko wowe sinza uherereye tuba umukozi w'imana wa muntu ntabwo nimizi niba muntu ari nkubajije ni umukozi w'imana inshuro mu imana ishimwe kabisa imana ihabwa icyubahiro nubwo nabanyara banyikomye ngo ntagomba muri gospel ni iki gospel ni ugusavinga ijambo ry'imana n'ubu ni ijambo ry'imana ndi kuvuga kubera imbuto nziza ntawe ndi kubwira ngo najya kwica kumanajinga dore imbogo iriya si gospel ubundi gospel ni ugukora ibikorwa byiza imana ishima nta bindi cyane aho ngaho imana hose ibyo ngibyo imana ibireba ikabyishimira ntabwo gospel ari ukujya kuririmba yesu ashimwe ntabwo gospel ari uko nibyo birimo ariko gospel nyirizina ni ibyo ukora bijyanye n'umutima wawe bana bya bindi ukora wiyerekana harimo benshi cyane tujya tubona hano baza biyerekana bigira abantu beza ngo ni abakristo ngo babonye agakiza yego zatawe uhera bivuga ko batabonye agakiza arayira ntabwo njyewe ndi gakiza metere yego ntaho nahera mbihakana ariko bo ni ba gospel metere bamaze kukumvinga muri gospel nta nubwo ndimo ntabwo ndimo rwose waba gutura umunyabyaza njye ntabwo ndi umunyabyaha bisa hano ku isi hari uw'imana yatumye yahaye jimeri na ntuzishinzwe kureba mu bantu ibyaha cyane bita abantu banyabyaha ab'intungane ni bande intungane ni zane niwita umuntu umunyabyaha wowe uri intungane simbizi ndakubajije ariko buriya uwo kwita umunyabyaha aba ari intungane uko byagenda kose
niko nje mbitekereje kuri abantu bazaje kuzimu muri VIP section hari abantu bazaja kuzimu muri VIP section baziko bizura riryabo eh bagasanga wa undi nkarayira bavugaga ngo numunyabyaha agiye muri VIP mwijuru wo kwisanga muri VIP kuzimu niko gahunda zimeze ko bimeze naye reka nange nya kuki nagiye mbona ikiganiro wakoze kuki warwanyije avuga ko Mutesi ari indaya kubwo kagiye gushaka gatatu reka kwanza mbanze nsobanura iryo jambo uburaya uko barivuga banarisobanura umuntu iyo ari indaya bo reka ngende uko amategeko arisobanura ni itegeko bavuga ko bavuga ko ikintu cyangwa se igikorwa cyaba ari uburaya uwagikoze yagikoze hari inyunga kigamijemo yigurisha kwigurisha kwishyurwa ushobora kugikora wigurisha kugira ngo uguhe amafaranga cyangwa uguhe ibindi bintu donc hari payment yabaye kugira ngo ukore icyo kintu cyangwa aragira uretse mane soze hari payment iko niko navugita ko amategeko ariko abisobanura hari payment yabaye kugira ngo ukore icyo kintu ukanishyurwa noneho muri societe no mu bantu b'abanyamadini bavuga ko uburaya ari umuntu urumva ukoze imibonano mpuzabitsina n'abagabo barenze umwe haba mu buryo bwo kwishimisha haba mu buryo bwo kwishyurwa byose nyine bipfa kuba birenze ari umugabo urenze umwe ufata uri ufata niko societe tubifata n'abandi bemereye b'abanyamadini rero gushaka inshuro ya mbere ukabireka gushaka ya kabiri ukabireka gushaka ya gatatu ukabireka ntabwo ugiye mbyemera nk'uburaya kuko aho hombi n'ahantu bisobanura sibyo kuko haba muri sosiyete no kuva na sosiyete nyarwanda kuva na kera nta hantu umuntu washatse inshuro nyinshi bamwisindaye sibyo yego uretse babaheza nguni b'amadini bashaka kwihisha nyuma y'amarido y'amadini yego bagashaka gufata uburenganzira umuntu afite bakabumutukiramo yego ari hariho ntemeranya nabo kubera yuko nakabyisa uburaya kuko ari ubikomejeho ngo Mutesi agiye gushaka inshuro ya gatatu ngo ari kubyita uburaya ngiye ku giti cyanjye nakabyisa uburaya igihe hari undi mugabo agiye gushakira undi mugabo yego icyo gihe ni uburaya kuko afite umugabo ready kujya gushaka undi rero nibyo mbihuza na bwa busobanuro natanze bw'igisobanuro cy'uburaya niyo ngo agiye kujya gukorana imibonano mpuzabitsina n'umugabo urenze umwe ariko nimba yarashatse bwa mbere bakarangizanya uwo akanamwibagirwa ntakinahura nawe akanashaka n'uwa kabiri bakarangizanya ntibakinahura kuri icyo gikorwa cy'abashakanye akaba agiye gushaka uwa gatatu urumva yego n'amahitamo arimo aragerageza kuba bitaramuhiriye bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu ntabwo bimwambura uburenganzira bwo kuba yagira umukunzi cyangwa bwo kuba yagira urugo aracyafite uburenganzira still kujya guhumeka n'inshuro ya kane n'iya gatanu yayishaka simbe mushyigikiye yego ntabwo ndimo shishikariza abantu ngo nimushake inshuro nyinshi ariko igihe ibintu byanze utabonye amahirwe mu bintu keep trying ntabwo reka nze mbaze nk'abavuga ko atabikwiye nibatubwire uko bumva yakabigenje niba bananiranywe agumira aho ngaho ntashake nibatubwire muri komanda ahubwo abantu barimo bamuvuga ngo ntakwiye gushaka umugabo wa gatatu bo barimo bashaka kumusunikiriza mu buraya kuko kudashaka undi mugabo urumva akicara hariya hari ibintu urumva wowe ubwawe wabwira intekerezo zawe ariko utabwira umubiri wawe ubwonko bwawe wabubwira ngo iki kintu ntugikore sibyo ariko umubiri wawe ntiwawubwira ngo iki kintu ntugishake aracyari muto urumva kuba yakenera umugabo ni ibintu bisanzwe nk'ikiremwa muntu rero abo ngabo barimo bamurwanya kudashaka undi mugabo wa gatatu ni nko kumubwira ngo igihe umubiri wawe gusabye kiriya kintu uzace ku ruhande ubyikorere barimo baramusunikira mu buraya yego kontrere y'ibyo barimo bashaka gukwepa nibamureka ashake kuko nibwo buryo bwo kwirinda ubwo buraya barimo bamushinja kuko azaba afite umugabo azaba afite her own property inside the house babana under the same roof urumva nuvuga ngo icyo gihe
ntabwo azakenera umugabo ngo amwifuze uri hari amufaterane nuri hari amufaterane nundi wese amufatera cyo cyo yabakoze uburaya ariko namushaka azaba ari kumwe n'umugabo umwe yego ntabwo ari uburaya kuko ari kumwe n'umugabo umwe yes ubwo rahira nawe bihuriye no kuba muhuriye story uko nawe story yawe nzi nuko wa mbere byanze gashaka kwa kabiri cyo mpamvu wamushyigikiye ntabwo ariyo mpamvu namushyigikiye actually kubera yuko ngewe na mahitamo yanjye kuri nge biranashoboka ko na story ntizihuye kubera yuko ngewe ndi byatumye ibya mbere byipfa nkabivamo ntabwo ari we byatumye bipfa ibye bipfa sibyo ahubwo Ndimo ndagerageza gusobanura icyo abantu barimo bituburaya hano. Yego. Kwita ikintu buraya kiburaya igihe device imwe iconnecte kuri kurebyiri. Kurebyiri cyangwa kuzirenze byiri. Kuzirenze imwe nyine. Icyo gihe urimo urakora uburaya. Igihe ubonana n'umugabo urenze umwe uri gukora uburaya. Ariko nimo ufasha umwanzuro tu enough is enough. Now I can engage myself. I can get muri ibi bintu nkuze nta burayi ufite kuko ubugiye gushaka umugabo uyu umwe nkuko nuwo ngo uri mu gushinja uburayi ufite umugabo uyu umwe. Nakabyisa uburayi ndabidonya bisobanure. Nakabyisa uburayi mutesi abaye afite umugabo tubizi ko hari umugabo asize inyuma agiye gushakira hundi. Poligami polyandry ku bagore niko babyita. Polyandry mu Rwanda ntiyemese ibyihugu bimwe na bimwe njya mbona ngo abagore bemere gushaka umugabo urenze umwe sibyo uyu ne n'imico yabo bo ntibanabyita uburaya kuko n'imico yabo twebwe rero hano kuko poliandri itemewe iyo bagufashe n'umugabo urenze umwe uburindaye ubwo rero nabisobanuye igihe we agiye gushaka umugabo umwe akavuga tuyu n'umugabo wanjye umugabo nawe tuyu n'umugore wanjye aba bantu baraheraye babyita uburaya ahubwo nibaramuka babonye ashatse bakamubonana n'undi mugabo utari wa wundi yashatse aba aribwo bazamwita indaya aho babifite uburenganzira ariko for now nibamureke bamureke reka ngaruke ku kiganiro wakoze wagize uti abavuga mutesi ni uko bamubona muri etaje bakamugirira ishyari wabishingiye ku cyari umwe mu babivuga bamwaganiriye ntabwo jyewe ikiganiro nakoze bayidawe nakirebe kuri iketv shows kiriho nagiye nshyiramo amashusho ndetse n'amajwi nyir'ubwite yagiye akoresha yego jyewe nasesenguye ayo mashusho n'amajwi sibyo hari aho umugore yageze aravuga ngo n'umujinya mwinshi mbibonamo akantu ako nkashyira ku ruhande hari naho yageze avuga ibibi byinshi yaratangira avuga ngo jyewe rero iwacu ngo ntabwo ngo badutoje ngo kutavuga ibibi by'umuntu ngo ahubwo tutozwa ngo kuvuga ibyiza gusa si uko atangiye arabanje arabisasira abantu babanze bumve ko ari umwana mwiza iwabo barabatoje bararezwe bo bararezwe ujya bavuga ibyiza gusa ibibi by'abantu ntibabivuge arangije ahita atangira kuvuga ibigwi bya mugenzi we yarasambanye yambaye ikanzu y'umutuku y'umuhondo yavuze ngo afunze imisatsi nk'uko yayifunze njye nimo ndavuga ibintu yavuze uyu muntu atazagera nuza ngo agerekeho avuge ibintu ntavuze ndi gute ni copy and paste ndi kuvuga ibintu yavuze biriya bintu nabibonyemo ikibazo kubera iki kubera yuko yabanje avuga ko babahuriye kuri Facebook baba n'inshuti bakajya bajyana mu bwiriza ngo bahurira Uganda ngo mu kubwiriza ubutumwa urumva umuntu iyo mwabaye inshuti uko biri kose nubwo yaba yaragukoreye ibibi 99 yego harimo kimwe gusa kiza kubera icyo gospinga ujya mu matiku y'ibyo bibi gusa cya kindi kiza ukakibagirwa ahantu na hamwe mu biganiro yatanze nigize mbona avuga icyiza na kimwe mutesi yamukoreye kandi turabizi ko yamwohereje n'amafaranga ajya kuvuza umwana mu hanze mutesi yamuhaye amafaranga buriya 100,000 ijana yarayamuhaye ariko mu byo yagospingaga ntabyo yavuze ese wabwiwe n'iki ko mutesi yatanze 100,000 ndabizi kuko nyuma baje kumucukumbura ahantu nabonye ikiganiro bamucukumbuye nabwo baramubaza ati ese ko
bari bari kuvuga ati kuki ibi bintu ubizuye none ahangaha utabizuye umunsi biba cyangwa kuki wemeye ko akoherereza amafaranga kandi mwari mufitanye ikibazo umva nabyo ntashaka no kubimushimira Wala mafaranga wala nyerere ngo atamamaga ngo atanangishije no excuse me. So ni kuri abantu bakira. Nimba ari kuri abantu bakira Imana iza ntizamubukire nka buri. Oya biriya bintu babyita ubukira buheri. Ni nyirabuheri. Nyirabuheri. Kwihenura kuriya ngo umuntu ngo yamama ngo yayamaye ngo ntayamusabye ngo atanamvugishije. Ko wabimenye nyuma yaha atakuvugishije kandi ukabimenye ko ari wowe yakorera kutayatere ngo yamusubize. Wende ramusubije bari kubimenya gute? Ha yamushubije. Eh. Habye yamushubije kuko mu byavuze ntabye yavuze. Kandi nkurikije uburyo kindi kubona ari kwiremera cyane. Kaza ko yaramushubije buryo ari kumanika n'icyapa ku muhanda. Akavuga ngo nasubije amafaranga y'abandi. Akayashyiraho ko yamushubije. Nese ragira. Reka nkubaze. Kucyawe gite? Nicyo ushinja muteze zino saha? Mutesi ikintu mushinja ni kimwe ariko nawe akunda kubyivugira ko akenshi umwarimu wawe ari amakosa yawe ya nyuma ariwe mwarimu wawe mwiza kwiye kwigira ku makosa yawe ya nyuma akunda kubivuga nawe muri kiye n'ikibwiriza yakoze aritsindagira cyane ibyo jambo numva ni isomo ryiza ni motivation quotes yego So, ikintu mushinja ni ukuba yaremeye kuri level ye kuri level ye guhereza umwanya abantu baciriritse kwinjira mu buzima bwe nizo ngaruka z'ibi byose birimo bimuba ntabwo iyo ngo iyo wotanye n'imbara n'imbwa zigusiga imbaraga se niko babivuga sibyo yego Iyo watanye n'imbwa zigira gute? Zigusiga imbaragaza. Zigira imbaragaza. Hagati ubwo se Eliane mwisimi. Uretse gato. Yego. Iyo watanye n'imbwa zigira gute? Zigusiga imbaragaza. Zigira imbaragaza. Rero ni yihanganire anemere asogongere ku ngaruka zikose yakoze ryo kwinjiza abantu baciriritse mu buzima bwe. Ni yemeye umusiga imbaragaza. Exactly. Kuko yinjije imbwa mu buzima bwe. None se ubu ngubu ahantu ndi kubivugira we ko bari abantu bari inshuti we abuze ikintu kimwe kibi abaziho ntagakibuze none se nta muntu afite wo kukivuga arawufite nuko afite indangagaciro na personality itamwemerera kujya ku karubanda avuga ubusa afite byinshi byo kuvuga kandi byiza byubaka abantu bariya rero ibyo bari kuvuga ntabwo biri kutwubaka twebwe bituma ari iki umuntu arava ku kinyamakuru cya mbere agahindura akajya ku cya kabiri akakivaho akajya ku cya gatatu avuga inkuru imwe same story asiga agasiga ibiri urabona bamucoma bamfashe bansobanure hano hantu mucoma hari ukuntu ijwi nabonye kare agashyiraho ikirungo cya mbere sibyo akabona ntigifashe akazana sosi tomate akongera akamijira agashyira akabona ntibifashe akazana amagi agashyira nibyo uriya mugore arimo arakora ari kujya ku kinyamakuru cya mbere akabona abantu yenda ntabwo bumvishe inkuru message yatanze ahindura ati mushyireho no kucya kabiri none se nk'umukozi w'Imana nk'umushumba nk'umushumba yahamagariwe kuza kuvuga mugenzi we mwene se cyangwa yahamagariwe kuza kubwira ubutumwa bwiza barayira bataba muri gospel nabo baze muri gospel none se buriya adufashije iki twe tutaba muri gospel adufashije kumera nkawe God forbid, sing American. God forbid. Yarayira nayo nuzajya wihenura. God forbid. Nawe utangiye kwihenura. Ntabwo nihene sinzigera nanihenura. Ariko rwose Imana izandinde kugira umuntu wankurije. Turafite abantu benshi cyane baduhemukiye wa muntu. Urese turabaza hano kuri kamera. Hari uwo mbona nzana kuri kamera umuntu ngo. None se we kugira ngo iriya nkuru iyo ivuga basi once akarekero byaje biciyemo aka ariko ikibazo cy'ahantu naboneye ikibazo ko ari ishyari guhinduranya kamera va kuri kamera imwe ajya ku yindi ava ku yindi ajya ku yindi yarangiza akanishyira hejuru akiyemera ngo kuva 2016 kuva 2016 yanarumye rwose
bamubajije bati bari bamubajije kuri iriya ntuza navuze bikira kintu navuze uti ushobora kuba waramugirisha ari kandi koko ndacyana bisubiramo ubangura afite ishya ari mutese arangije tavuga ngo none se ngo ubugiye kuva 2016 umva ibintu arimo arwanisha we ngo kuva 2016 ngo ntaba mu code ngo yagiye mu modoka itari muri credit ibintu byinshi cyane byo kuvuga ibigo ntazi ese biriya bintu umwana harya we hagati turi 2023 hagati ya 2023 na 2016 iyi period hagati nibwo umwana we yarwaye kandi twaramubonye kuri kamera ari marira marira menshi cyane asabiriza none se arimo arisingiza ibyo bisingizo byose ni nuko kwihimbaza ubwo butunzi bwari buri hehe igihe yari masabiriza avuze induru arira arira wenda bwabaye bukeye bwamubanye buke nta nicyo binatwaye no gusaba ufasha ntacyo bitwaye ariko tujye twemera urumva intege nke zacu tureke kwishyira hejuru tureke kumva ko tureke kumva ko ntabwo twagirira ishyari jyewe mutesi ishyari ndari mufitiye yego byereka mbyemere mutesi ishyari ndari mufitiye ariko simufitiye ishyari ryo kuza kuvuga nabi umuvuga nabi kumusebya urumva mfite ishyari ryo kuba nakora cyane nanjye nkagera ku byo yagezeho sibyo ni naryo ishyari nawe yakaba yageraho apana kuza kuri kamera kuza kuvuga ibi bibi amusebye ngo kugira ngo amusenye ntagasenyeka umugore ntagasenyeka buriya numwe niko nabanditse muri message ngo ngagire umunwa muremure Eliane ariko abantu namwe mu kurengera rero mu mubyeyi ubyaye ngafite umunwa muremure no kurengera sinzi ikintu bari kuvuga ntabwo ntukana sinzi ikintu bari kwipimisha ariko bari kurengera nyine ahubwo agira amagambo menshi agira amagambo menshi n'atari ngombwa yego icyo nicyo abantu bari kuvuga rero ubundi umunwa muremure iminwa yo sinzi uburyo ki bayipimamo kugira ngo bamenye umunwa mugufi n'umuremure aho haba hajemo kurengera kuko uriya mubyeyi nta kintu mfa nawe nta n'ikibi mwifuriza kandi ubwo nakwifuza ko abantu bamutuka ariko niyemere tumubwize ukuri fakti tumuhe ukuri kufite n'ibimenyetso ishyari arifite ntabyemere nimba adafite ishyari afite akantu kaka depresiyo urumva ntazi ahantu gaturuka kandi gashobora kuba gaturuka muri biriya bintu ahora yihimbaza ngo jyewe ngo mfite ibintu byinshi cyane ngo mpomba ngo mfite umugabo ngo abana ngo n'umuryango ariko uriya muryango ahora avuga ngo afite umumariye iki muri ibi bamucecekesheje ntabwo ubona ko ari ikibazo nimba se mu rugo ari uyoboye urukumva bamucecekesha gute nimba ugena byose akavuga ati uno munsi ndajya aha ibintu nk'ibyo cyangwa se niba babyumvikanaho ntacyo bibatwaye urukumva byacu uburenganzira bwabo ariko gusa nibura ngo ntanduri ivugire ubusa ku musozi narebe ibyo rubanda bari kumubwira narebe ibyo publike irimo imubwira komenti nyinshi zirimo ziramubureminga zirimo ziramuhagarika ngo sitopu nyamara nubwo waba utemera inama for once ntemera inama ku bwarimwe kuko ntabwo abantu bose bari hano bari kumubwira ngo urekeraho bamwanga si ibyo ni urukundo bamufitiye rw'uko babona ko ibyo arimo ntabwo ari byo ariko wakoze ibyakujyanye ukareba ko iri gusebanya reka nkibwire rata mutesi wanjye rero iyo sandi injiji ngo iyo ni sandi ikaba n'injiji etisi yandika byinshi ariko Eliane wowe uri umukiranutsi none se wowe uwagusebya cyangwa akajyana ibyawe ku mihanda wakwishima ni ukuri nturi umugore mwiza ariko nkubaze uvugira murumuna wawe nta munwa agira cyangwa ni uko uri inshyanutsi mutesi uvuga imana imwumva kurusha uko ikumva warabuze ngo yaraguhaye ubufasha igihe washakishaga ayo kuvuza umwana wakabaye warabonye ko nubwo ibyo byabayeho byarangiye kandi umenye ko umugabo niwe utereta mubwiye uwo mugabo ni ukuvuga ngo yashaka kumubwira ngo umugabo niwe utereta uwo mugabo uri kuvuga bashatse kujyana niba byanabayeho niwe wateretaga Mutesi ariko hari n'ikindi kintu reka ngaruke kuri iyo sitori y'umugabo ngo batwaye uriya mugabo ndibaza bamufatiyeho imbunda baramubwira ngo vuba tugende n'utaza ndakurasa simbizi uburyo bamwambitse ikiziriko mu ijosi baramubwira ati barakurura tuvayo cishwa sinzi uburyo Mutesi abatwara kuko si uwa mbere numvise yatwaye ni ibibazo ndimo nibaza yego
nshaka guhuza nibyo uwo muvandimwe avuza aho ngaho kandi uwo muvandimwe ari mukuri kwinshi cyane uriya mugabo ariko niba namuhana amahoro sibyo numvishe bamuvuga cyane banavuga namazina ngo ni France sibyo reka muvuge ko nabwo ari giye wamuzanye kuri hanze bamuvuze mwene babone François kandi haraho bivugwa ngo umukazi we ni muramukazi we François hari naho bivugwa ngo wiyemereye ko yaryamanye na Mutesi ngo wiyemereye yiyemereye ngo ko yaryamanye na Mutesi arabyivugira ngo yego jewe ntabwo ndi hano mpakana inkuru yavuzwe ko Mutesi yaba yaryamanye na François sibyo nta nubwo ndi na hano mbyemeza kuko sinari impari sibyo ndi hano nshaka ahantu nshaka gusesengwa nshaka no kuvuga ni Mutesi ntabwo ari alien ntabwo ari ntabwo ari kivejuru sibyo uko imivejuru nibyo biremwa biremye nkuko bitaremye nkuko abantu baremye sibyo amaranga mutima giye umuntu ngerayira nk'umuntu ntabwo ari iyo maranga mutima ikivejuru gifite yego ikivejuru nicyo kiremye mu buryo butandukanye n'ikiremwa muntu rero ikiremwa muntu aho kiva kikagera ibyaba kuri gyewe nibyo byaba kuri wowe ibyaba kuri wowe nibyo byaba kuri uri none so ngo urimo umushinja ngo yasembanye na ngo yasambanye ngo na France ubu wazana imashini ipima yasanga umugabo babana ari we mugabo wenyine babanye baryamanye birashoboka nso ntabantu bava ku isi baryamanye birashoboka nyine sawa ntabyemeye ntacyo birashoboka ntabwo ndimo ndanamushinja uburaya rwose abantu ntibanyumve nabi ariko icyo nshaka kuvuga urumva nimba Mutesi yararyamanye na France yaryamanye na François hari umugabo acinye yari singo umugabo aramwizanira by the way aranamubeshya ntiyamubwiza ukuri ko afite umugore yego undi nawe yumva ko Imana imushumbushije agiye kubona umugabo barihuza ubwo rero kuza kuzamura ngo Mutesi yaryamanye na François nibyo nta kibazo mbibonamo ntacyo kiri hehe Mutesi nta mugabo yacaga inyuma yari singo singo wanjye sace ni ukuvuga ngo nimba mbyumva neza ubwo byarabaye ahubwo ko baryamanye uretse nakubwiye ntabwo ndi hano nemeza iyi nkuru nta nubwo ndi hano nyihakana kuko I was not there ntabwo nari mpari yego ariko nimba bya let's assume reka tuvuge ko byabaye bararyamanye nimba bararyamanye Mutesi nta mugabo yacaga inyuma nta buraya yakoze yego nitujya mu myemerere na position afite na titre bari kubyita ngo ni uburaya aho naho ndabapfuru nabo kuko nimba yaryamanye n'umugabo urumva nta gushyingiranwa kwabaye imbere y'itorero nk'uko babyemera icyo gihe mu myemerere biba bibaye uburaya sibyo ariko nabwo ntidufite uburenganzira bwo kumutera amabuye kuko ni umuntu uko pastor acika agataka inzoga akoze icyaha nk'uko n'andi nawe yakoze icyaha uko nuri yakwedu uyu muntu arimo amuvuga nawe arimo arakora icyaha still anabyemere kuvuga nihana ari gukora icyaha cyo gusebya mugenzi we haba mu mategeko y'isi ni icyaha yaba mu mategeko imbere y'Imana ni icyaha sibyo ubwo rero ntatandukaniro mbona ry'icyaha Mutesi yakoze aryamana na François ni icyaha Everian nimba Everiane arimo akora sebya mugenzi imbere y'Imana nawe afite icyaha ahubwo aho bitandukaniye yenda Mutesi yarakihanye cyangwa ntarakihana none Everian we aracyakataza asebanya nose reka nkubazarayira impamvu nyamukuru yaguteye kuba byakubabaza ni iyihe wowe impamvu nyamukuru yatumye bino bintu bikubabaza mpamvu nyamukuru yanteye kubabara urumva kuba Everian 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 nta n'impamvu ijya mumarira iki se ubundi kumenya ntacyo bimumariye nta nanjye ntacyo bimariye biraho birasekeje noneho rero kuba Everian urumva yarazamuye kiriya kibazo akakigira personal nimvuga personal kigize nk'ahari urumva agishyiramo imbaraga z'umurengera naho zidakenewe kugira ngo ameze nk'uri gutsindagira mu bantu ibintu ameze nk'uri kwangisha abantu Mutesi yego nge niko nabibonye mumbabarire munyihangane mbivuge muri ubu buryo ameze nk'uri gushaka kwangisha abantu Mutesi sibyo ni naho byambabarije kubera iki kubera yuko ntabwo iyi battle
nimba ndi bubyite bato ubundi muri bato ni njya rugamba warakubita ndarakubita ariko ndari maravuga radudubiza amagambo undi yamwihoreye nta kibara muvuga niho hano rero byambabarije ndavuga ariko uyu mugore yakomeje gusebya mugenzi we yicije akamwihorera mushaka hiki nta n'ikindi kintu kuko bombi ha umurira nabo wamugani simba muri gospel njye mba muri sekiro Rika abantu nabo abantu bajye bihangana. Yes. Mukandi kambonye message ari umukobwa Imana imwakire no mubayo. Ari imbaga muri healing yitabye Imana. Usiko umuntu yanditse commenting umukobwa ngo gukinga tarere yani wapfuye hagapfu no mukobwa. Ariko abantu nabo basegeye bafite umutima mubi. Mubi guteye ubwoba. Nabwo Eliane urumva yapfa kuko uwo ngo wabivuze sibyo kandi abantu nabo bishaka gufata urwango urumva wagire personal kuko Eliane yafashe ibi bintu akabigira personal igitike bifata rero nabo bif iri hagati ya Mutesi na Eliane ngo nabo bayigire personal babizamukire kuri kwe niba nakumwubahire urumva ariko natanga kuri kutarimo gusebanya sibyo jewe buranemera je ndibanagire ngo hari undi mufa taha ndi mufa nanga je ndi hagati ikiri kutuma ngira ruhande rumwe nkwepa nkagira urwo nsikamera cyane nuko ruriya narwo rurimo rutsikamera urundi ruhande kandi rudufite icyo rukoto none se ubu ngubu usanze umuntu ku muhanda arimo bamutimbagura bamuhondagura uwo bakubita atanyigambura atanabatunga urutoki wakwatakana watakuri gukubita Mara ho hotera. Niwe wahana. Nda wasangwa ngo imana atari gitaka aziko icyo ari kumuhora ari ikosa akavuga ati nimvuga kandi nagwe mu makosa ariyo byari ibibazo akituriza. None si ikosa byose bisobanura ngo umuntu turi mwiciremo cyangwa ngo turamuhanura. Ntabwo kuba umuntu yakoze ikosa bisobanura ngo tumwice. Irya n'ubwicanyi. Arimo aramwica mu mutima, arimo aramwica mu mintekerezo, arimo aramwica mu marangamutima. Nta muntu wagusebya kuriya ngo usigare nta kantu na gato wagahindutse muri wowe. Biriya bintu arimo ni ihoterwa arimo amukorera. Arimo amukorera ihohotera narekeraho. Nta muntu mwangana rwose ntanagire ngo ujye hara ariko ntabwo nemera ibintu arimo arakora jamais sibyo simwanga ariko nanga ibyo arimo akora simwanga ariko ndi kwanga ibyo arimo avuga naza mu Rwanda azakwereka dore ko nitabona ubushobozi mu busange burayi ngo naza mu Rwanda azakwereka ni mu rwa Gasabo se hawe kazi anakana nyiyereka uyu ntabwo wabona ubushobozi ngo umusange burayi harya njye ntimwantunga kamera nkasaba ubufasha kandi wabusabiye umwana yari arwaye niho agenda avuga ko arijya urwaye oya wangira umwana wawe abo mwa muri fandarayizingi ajya iburayira ubuyobozi buryo ntabwo nabona urangira umwana wawe dukora urangira umwana wawe turwara god forbid man urangira umwana wawe nyenda arwara nta mikino tuyapasure hanyuma rero ugakeka ko impamvu yabikora ari nk'iyi ishyari n'ishyari n'ishyari n'inzika kandi ntabwo umukozi w'imana yakabaye agira inzika nta n'ubwo umukozi w'imana yakabaye agira ishyari nta n'ubwo umukozi w'imana yakabaye agira akangurumwa mu mutima we ese ko arimo yatsimbaraye ku kintu cy'uko ngo bamusabe imbabazi ese buriya arareba akabona ziriya mbabazi zo baramutse bazimusabye yarinze kuzirwanira intambara agakomereka amasasu akamwinjira intambara arwanye ntabwo ntabwo yose wa muntu iyi ntambara arwanye reba amasasu yamwinjiye ukuntu angana amasasu ndi kuvuga n'aya magambo barimo bamutuka cyane tutsi ibintu byose barimo bamubwira iyi ntambara arwanye ese izo mbabazi zo yarwaniye kugeza ubwo bamwinjizamo ibisongo bingana gutya by'amagambo ameze gutya izi mbabazi bazimusabye zamunyura kandi bino bintu reka tujye tubabwira ko binabasuzuguza ngeje ubundi umuntu yabetse kubamagara ati Eliane turahuye hano iburayi ndebye umunwa wafite ndebye n'ukuntu yambaye ati numva isoni ziranyisha ati nshaka kumugurira imyenda urikumva yaba adatavuga aya magambo asebya abantu uwo muntu wenda ntabwo yakabaye yabyimbwiye atyo ngo ashaka kumugurira imyenda byagenze gute se icyo nshaka kukubwira muri make urikumva nyine bahuye ngo agiye gusenga bonane kuri bonane nyine abantu bagiye kuraramo umwaka uri kurangira arambwira ati uriya mugore amagambo afite nuko ameza ati nabanye bitandukanye
twahuye mbona n'umuntu ugiye kugirute kubagarira amashaza umba afite ngo gakiza urukumba ni ya ni bya bintu biva ni bya bakora umutambi mwera mu batanu sibyo gakiza ni iki agakiza ni iki agakiza no kwemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe niko gakiza no kwemera Yesu Kristo yaducunguriye ku musaraba none se abandi yakambuye bamubwiye ko batamwemera abandi yakambuye bamubwiye ko batamwemera simbizune se ko nta inagana nawe ikintu byimyemerere na yabivuze ako uwa muntu we kuba kuri imihanda we yabivuze ariko wasanga ari afite agakiza babandi nako afite ngo nyana kwicara Jesus cyane yavuze se uri yabiriya ni ibitse niko yiravuga ngo kwishye hejuru bibanziriza kugwa haraho nabonye avuga ngo nta wari umukozi w'Imana yitwa Pasteur Inde Pasteur Claude nguriya ngo naho nakucara ntiyahica ngo appointment mbona nuko ntitwahurira ndavuze ariko Imana iri hehe irimo irebera ibintu gusa icyo nshaka kubabwira muri rusange abakozi b'Imana tubona mu bintu by'amatiko impamvu nari mvuze ibyo ngibyo ntibazajya bagira ngo uko bivuga abantu barabuba abantu barabasuzugura we noneho byamugabanyije umunzani n'imbaruri hano wamanutse uri hano sibyo kubera ibintu arimo avuga kubera ibintu buriya hari navuze n'amagambo avuga ngo ni nk'ay'abarozi afite amagambo mabi cyane mu kanwa ke ngo nge ndi kuvuga commentaire nagiye nsoma afite amagambo mabi cyane mu kanwa ke yewe ntabwo ndimo ngerageza kugira ngo mutsikamire urundi ruhande ndukwepe urumva narwo naruvuze sibyo uriya kuba yarakoze kiriya nimba cyarabayeho koko mutesi urumva kuba yarakoze kiriya cyarabayeho koko ari umushumba yakoze icyaha mu myemerere yego niko mbyita yego yakoze icyaha mu myemerere kandi abantu twigize abacamanza b'Imana hano ku isi tugashaka umuntu kumuremereza kumwikoreza amabuye kumuterekaho amabuye n'iki twamutse kamera icyo cyaha nimba aravuye kugikora ahindukira avuye ntituzi uburyo ki yihanye yihanye n'umubano afitanye n'Imana bimuhatiza gusaba imbabazi kuko Imana nimba yaramubabariye aza kudusaba imbabazi nitwe twasambanye nawe icyo kibazo ndi kwibaza uriya nabitandarajemo uriya mugabo si Ya mugabo si niwe ko yatandaraje mu kibazo Nitira ine. Gitanda razi singa nge ndere yaje gavuga micara byita kwandika. Oya. Gitanda raza. Ufata kuguru kumwe kagushira hari ya ukunduka. Micara bamitaga gushwandika. Aya. Oya gutanda raza ni nko gutangira iki. Rero uburyo ndi kuvuga namwe impamvu mbyise ngo yabitandarajemo nuko ntatangaza amakuru atarageraho nta kinyamakuru ataragera avuga ibyo bintu urumva niko ngo yatangatanze tandara zabituruka ku ijambo ariko ku ijambo gutandarara urumva yatangatanze ahantu hose ariyo avuga ibintu bimwe gusa rero ndibaza uyu mugore uri kuvuga ikibazo cyamuri umuntu we burage muri buriya buryo buremereye kuriya ukiza kuba ikibazo cyo n'uno byari kugenda gute reka nkwereke reka mpamagare Pastor Mutesi mvuye ku ntoga gahunda zimeze n'ose bayira ubu ngo nzo ntambara z'amadini n'imyemerere n'imyizere tuzabikizwa n'iki tuzikizwa n'iki se zakomeza zirwanwa n'abazi Pastor Mutesi we nta kibazo afite ariturije ari kwigisha ijambo ry'Imana nk'uko yabihamagariwe nyine ari kuvuga amatiko cyane ariyo yahamagariwe simbizi urese ngo urese ngo azahembwa ngo n'umwami we cyane narindira umwami waraje amuhembe vuba kuri ko Imana azamuhemba buriya ntazagira umuntu kubeshya umuriza amarira umuntu sibyo yego hari abantu bagira amarira ari très dangereux rero nuriza umuntu amarira kandi ntutekereze ko kuba mubona Mutesi ari strong kuriya kandi akomeye ngira ngo ntibyamukomerekeje byaramukomerekeje byaranamubabaje hanze gutya byaramubabaje uko biri kose rero nubwo atariza amarira ngo atakare hasi ariyo yaririye mu mutima ariya marira azahagama uriya mugore w'umusebye kuki se wumva ko kubivuga we Mutesi ataramarira yamurijije mbere ariza nde Eliane wenda akaza kubivuga nko kumwimura none se nimba yaramuririje mu gikari nawe yamuririza mu gikari kuki yamuzanye ku irembo urumva adafite ubugome ahubwo ndenga kamere uwo muntu agukubitiye mu gikari uwo muzanye ku irembo urumva wo umubi ninde
wagukute mu gihari gikari nibura yagupfuye so agasoni yaguhishe wo muzanye ku irembo kugira ngo nisi bone kuri kumukubita wo umugome nuko ndi kubivuga mukabifata ukundi kuntu ubugome n'ubugome kuzana umuntu ku irembo ngo werekane kuri mu mukubita gusa n'ubumuntu umuntu ubirimo haba hajemo nakantu ko gushinyagura uri kumukubita yego iyo mukubitira mu gikari cyari kuba ari one one win win nyina ni kimwe kumwe yakubise n'undi yagukubise urumva ariko guhita ubizana n'abantu hiyongereho nuko abantu bakabone kuri kumukubita cyane ukaba ari umushinyagura ntaye nka mwakabyara kubise umuntu uri no kumushinyagurira izi ntambara ntago zizarangira zizarangira kubera ko we ikintu umutesi yakoze yacecetse kandi baravuga ngo urasiranse karumereza imbesire nabona yamwihorera azaceceka n'abafunga umuntu nta kindi azakomeza nyine abona abantu babihaza niba kinabyumva wabonye inkuru nakoze ejo bundi umugabo ari kuza kuvuga ko yafashe umugore ari kuri video ko yambaye ubusa narayibonye bino bintu se wowe kuri umukwezi wowe kuri umudamu hari abandi badamu ujya ubyumvaho bikabyaho koko kuri video call ariko kuri video call basambanira bate kwibyo nabyo ngiye ntabyemera donc ushobora kudasambana ngo imibiri ihure ariko umubiri wawe nka ureba ntabwo ari ubusambanyi rero ni iki none se nuko no kwesha none se abagabo uretse abagabo bajya kureba abastrippers urabazi ari abamansuzi rero barasambana buri munsi kuko bo turababona bambaye ubusa hari abo duhura nabo mu mapisine bambaye ubusa nimba ari cyo mwita gusambana urumva kureba umubiri cyangwa se kureba ubwambure bw'undi muntu nimba ari cyo mwita gusambana ubwo ni ukuvuga ngo abajya mu mapisine basambana buri munsi abareba abakobwa babyina muri filime cyangwa mu ndirimbo za Bruce Melody n'abandi basambana buri munsi nimba ari cyo mwita gusambana ariko baba bagiye atariyo ntego ibajyanye ariko nshobora kujya kuri video ko ariyo ntego injyanye nyamukuru kandi wavuze ngo ni ukureba wavuze ngo ni ukureba ariko njye ari ukureba wavuze atariyo ntego yakujyanye wagenda wambaye rinete kugira ngo amaso ataza kugira ikintu kimwe abona babona ubwo rero iyo wagiye amaso wayashyize ku karubanda ngo abone byose ngo no muri ibyo nabyo mu ntego zakujyanye nabyo birimo kuri wowe inama wagira bano abantu batuzanira ibibazo byo mu ngo zabo ni iyihe ibibazo byo mu ngo njya mbona ubuhamya abantu bagatanga ubuhamya kuriya hari uburyo cyo abantu batangamo ubuhamya bukubaka abantu yego hari n'uburyo batanga ubuhamya bukabasenya kugira ngo bububake sibyo yego ubuhamya burimo ibyiciro bariya nabo babizanye ari muri sansi y'ubuhamya yego sibyo ariko bagakabya bagashyiramo montaje iyo bashyizemo montaje rero bisenya sosiyete bikabasenya bo ubwabo bigasenya umuryango wabo bigasenya nabo bakomoka bigasenya bikageza kure bigasenya n'umuryango nyarwanda abantu rero nibarekera nibarekeraho kuzana ibibazo byabo ngo babishyiremo gusebanya kuko iyo byageze mu gusebanya biba byahindutse ibindi bintu ntabwo biba bikiri ubuhamya biba bihindutse icyaha niyo mpamvu uriya mugabo bamukweze cyane niyo mpamvu bamukweze reka nkoreshe ijambo rikoreshwa reka ndikosore niyo mpamvu bamutaye muri yombi sibyo iyo uje ukavuga uti umugore wanjye iyo aza akabivuga ati umugore wanjye namufatiye kuri video call avugana n'abandi bagabo birankomeretse that's fine n'ubuhamya yego ariko kuza akabihindurira inyito ari nayo mpamvu nakurwanyije ndavuga nti icyo mwita ubusambanyi ni iki nimba abantu batahuje imibiri bihindutse ubusambanyi gute kiriya gikorwa gishobora kubera mu mutwe yaramupimye mu mutwe yashyizeho imashini asanga ko harimo biberamo uretse nari ndimo mbivugaho nimba uje kuvuga ubuhamya bw'ibyagukomerekeje yego bikwinjiramo imbere ngo ucukumbure kugeza aho uvushije amaraso ibiri ucukumbura sibyo yego icyo ushaka kuvuga aracyumvise nimba ucukumbura ukavuga ukongeramo n'ibindi bintu urimo urikururira ibyaha kandi bishobora kugukurikirana at any time nari nabikubwiye uyu mugabo nagende gake bazamufunga niyo mpamvu rero
kuba wowe waza hari abantu bumva erega hano burya hari abantu banakorera terapi ntabwo ndi bubuza abantu kuza kutanga ubuhamya ntabwo ndi bubuza abantu kuza kuvuga ubuhamya bya kuvuga ibyababaga cyo hari umuntu uzakavuga pe akavuga ibyamubaje ariko adakabije yego agakira we ababonye havugira ibintu bye ababonye haruhukira ababonye hasohorera ibintu byamubabaje agakira akanakura n'ishuti akura abantu bamuhamagara komera akura abamushyigikira akura abamuganiriza sibyo byiza pe ntacyo bitwaye ariko wiza gutanga ubuhamya cyangwa sibyo wisa ubuhamya wowe ngo usebanye wandagaze utesha agaciro mugenzi wawe aho niho bizagukurikirana ugasigara wicuza ngo si Javesi iyo nzakubimenya abantu rero nibagende gake ibibazo byo mu ngo uvuga ati nyamara yandebye nabi rwose birambabaza umuntu azabyumva kuko nimba hari umuntu uzi uko bimera kurebwa nabi bikakubabaza azabyumva cyane ntabwo ari impamvu si ngombwa gutanga details oya nta n'ugomba details z'ibyabereye inside sibyo abantu nibitondera ibyo bavuga nubwo bitaba ibya bitakuviramo icyaha kijya muri gereza bizakuviramo icyaha kizahana umuryango wawe ubuzima bwawe bwose hari aho umwana wawe azagera bamubwiye ngo dore cyane se yavuze bine ngo ariko ngo muzingwa ibintu se ako muza amateka ibindi tuvugira hano ni amateka wa muntu kandi azabaho ubuzima bwose ntabwo nazamubwire baraka ngo sibe iki kiganiro oya wanyishyura nanjye kuko ntabwo njye kukiguha wamfateho imbunda cyangwa ngo mfate mu mugozi ngo ukime sibyo aho nakigusibisha cyabaye ku itegeko nakiguye ku bushake bwanjye niyo mpamvu bafite kwitondera ibyo bavuga cyane nubwo wakinsibisha harababa bamaze kukibona utakura mu mitwe banagikuyeho ubwo banagishyize ahantu banakibitse nzi abantu babika ibiganiro bakanabisharinga ahandi ibi bintu tuvuga biragenda bikagera kure cyane niyo mpamvu abantu bafite kwitonda mu byo bavuga okay turagiye wowe uhamya ko urumuhamya w'uko umudamu ateretwa cyane kurusha akiri inkumi umudamu arakomeza agateretwa tu ntamu donke nyine ngo igitsina gabo ukuntu giteye cyangwa abasore ntabwo bakangwa yuko uri umumama ahubwo ngo iyo ubaye umumama nibwo wagutereta cyane hari ikintu mbona gutereta ubundi abantu bagutereta iyo bagukunze yego bagukunze kandi iyo ukiri umukobwa igikundiro ufite nta hantu kijya ubaye ngo ubaye umugore yego yenda bishobora guhinduka bitewe n'imyitwarire yawe nawe wayihinduye yenda ibyo abantu bagukundiraga wabihinduye niba abantu bagukundiraga imyitwarire yawe ubaye umugore urayihinduye niba abantu bagukundiraga uko wari umeze ubaye umugore urabihinduye nubwo uwabagukundaga baragabanuka cyangwa se unababure bose rero kuba umuntu bamutereta ngo ni umugore ntabwo bivuga yuko umubare mwinshi wiyongere kuko abaye umugore ngo igihe yari umukobwa bari bake oya biratandukanye kubera yuko hari fagiteri nyinshi nyine zituma abantu bagutereta ubwo nyine iyo ubaye umugore ukabona ukongera ibibakurura baraza ariko abagabo nabo ntabwo boroshye ugatereta umugore uzi ko afite umugabo mukaryamana ntibikenewe iki byose ntabwo boroshye abantu baremwe imbere si urumva boroshye ariko namwe ntimworoshye ukemerera undi mugabo uzi ko ufite undi mugabo abagore bo muna bitondere cyane mu bitondere cyane abagore bo barenze kutoro uratinya umuntu imana yagiye kurema ikabanza igasinziriza uwo umukuyemo wamenya baraganiriye iki yarabanje isinziriza we mugabo kuvana mu rubavu irema umugore ugisinziriye wakangutse umugore yaremwe kare yagiye kare yaremwe kare wamenye baraganiriye iki wabona yaramuhaye iyemisi ariko yarabura nawe ntabwo yakabyemeze misiyo yo gucunga umugabo yari kuyimwita ntabwo ariyo mvuze navuze misiyo muri rusange ntabwo ariyo mvuze barakamubeshya nka gutya wowe tuvuge n'urugero uretse nka gutya aho uri kumwe n'umuntu iyo umugabo akubwiye ngo uri mwiza umugabo w'undi mugore wowe ubyakira ute ubwo nyine mba ndi mwiza mbyakira neza uri mwiza ni komplimenti rega mba ndi mwiza nyine
uri mwiza urakoze yego eh uzu muntu kubwira ibyo jambo very sweet tuvuga none ugera akabikubwira akabona ibiganiro birakomeje akavuta yera ko ncano akagwa appointment ati ndumva twazaburira nk'ahantu mugahura hano gukora mugiye gukora iki aho hano simbiza nyine akakubwira ko akagwa appointment yakubwiye ngo uri mwiza andi nda akakubwira ngo ncako tuzaganira akagwa appointment kuba umugabo yabwira umugore w'undi mugabo ko ari mwiza si ikibazo yego aho bigurikize za nyuma yaho nicyo kibazo Mugore ukurikira nyuma yaho umugore si umuntu umugore ni umuntu umugore si umuntu umugore ngo ugira gutya ngo ka umugore ugendana umuntu amezi icyenda umugore si umuntu umugore uhereza urugo akaguha umuryango umugore uhahira akaguha ibyo kurya umuzanira ibyo wahashye we akaguha ibyo kurya akaguha ibyo urya bitunga ubuzima bwawe umugore umuhuru ukundo akaguha iki urugo yego ubwo rero ibintu byose umugore yakirira ara arabyavura arabi babyita kubitubura ubundi rutangaza amaboko yarambwiye nuko ngo byaje kwitwa nabi ubundi ngo cyitwaga igitubura muryango iki wati eh akura musaza ntagabeshya si kinyarwanda nyine ngo uranaga tubeshya cyitwaga igitubura muryango kuri munyerere urana gutanga go mawoka ni ariko ngo mushirise ni mu byita ibindi bindi hey kweri we yagize ngo nitis gutungura Ara bana shirise ni barabaye. Rero yaragira uti nimba Mutesi abona ko namusebeje nanjyane mu nzego najya kundega. Kucya umwanya se? Na mwanya afite. Kucya ugite wagira Mutesi inama yo kujya kumurega? Oya. Ni nkiye inama wagira. Babona umuntu wasaze nawe umwe. Eh? Uramureka uriya mugore afite ikibazo akeneye therapy. Kene therapy for sure kandi noneho urabibona impamvu mvuze ko afite ikibazo urabona ko na nuburyo ki ato yatangiranye avuga si afite ubu iri kugenda izamuka donc ubukana buri kuba bwinshi kubera iki kubera nibi byose abona by'ibitutsi bamutuka bikunda bikamusembura mu mutwe donc ameze nka wa muntu urabona kwa kundi imodoka cyangwa se moto ishobora gukora impanuka umuntu agataruka akajya ku ruhande nta hantu yavuye ariko akakomeza akaba ngo je suis bien meze neza niki urumva nta hantu yavuye ari kubona nta kintu yavuye ariko mwimbere arimo aragira mwimbere ahubwo abamuri iruhande nibo babona ko afite ikibazo ni nabyo rero bari kwereka uyu mugore ko afite ikibazo she has to save herself ni itabare yes ni yiteho bagushakira nimero yiwe ukaba wamugira nk'inama byakunda nago njya njye inama ku muntu utazi isabye agusabye nk'inama ya mbere wamuhane nk'iyi inama ya mbere namuha no kujya kure y'ibyo avuga sibyo akanirinda abamushuka kugira ibyo avuga kuko ndabizi namwe banyamakuru muri akiserera uhamagara umuntu ukamubwira ngo bakuvuze ibi ngo ariko buriya nta kuntu wamusubiza akabanza akitekerezaho akabanza akareba tese koko yewe mfite ikibazo yego ese koko ibi bintu abantu bavuga nibyo ese ni hehe nabikosorera yego abanza tuze muri we abanza turisha ubwonko bwe kuko ni ikosa cyane kuzimisha umuriro ukoresheje peteroli sibyo umuriro uri muraka aho kugira ngo usukemo amazi ukameramo peteroli waka cyane arabona abantu bamucanyeho umuriro aho kugira ngo aceceke arimo arongeramo andi magambo arimo arakubaha ibindi byo kuvuga arimo arabahereza ibindi byo kumwibaza kare wavuze ngo ni depression cyane ko depression yabishingiye ku kise ishingiye ku bintu byinshi uriya mugore namukurikiranye kuva
pop gye nubwo yavuze ngo ntabwo nzi gye ariko ndamuzi naramukurikirana nakunda gukurikirana ibiganiro bye nakunda kubona akora ibiganiro ku bintu bijyanye n'ingo nabwo nkabona ntabwo numvikana nawe buryo bisobanuramo kandi rumwe ari mukuri urundi ruhande numva ntabwo mbyemeranyaho nawe ko ibyo avuga rukuru so nibyo nakomeje kuvuga ashobora kuba hari akantu k'akabazo gahari hagati ye na wa muryango ahora atubwira ko adashaka guhomba uri umuntu nakubwira ngo sinshaka guhomba ikintu sinshaka guhomba ikintu uzamutega amatwi hari uburyo cyababona ko agiye kugihomba ariko nyamara bura ntiwasanga Mutesi impamvu yacecetse ibyo bavuga ari ukuri ngo ko yasambanye se wagira ngo akore iki ninde agomba ibisobanuro hano ninde agomba ibisobanuro byo kuza kuvuga ko yasambanye cyangwa atasambanye iba yarasambanye umubiri yakoresheje nuwe sibyo nta wagomba ibisobanuro kubera ko nta muntu n'umwe yakoresheje umubiri we sinzi rero ikintu mushaka kandi ubanza ruri hagati ye n'Imana by the way abantu mwigize abacamanza nicyo kibazo cy'abantu mwebwe kuri iyi si mwigize abacamanza b'Imana kandi nta n'umwe Imana yigize itorera kuza kuba umucamanza Imana ntizaca urubanza rw'umuntu kuko niwe ifite ibyiziranye naho nawe hagati ye n'Imana cyane so rero niturekera kujajinga turekera gutera amabuye kubera ko tugiye gutera amabuye twahera kuri uriya mugore uriya twamutera amabuye menshi cyane kurenza Mutesi kuko hariya nabonyemo ikibazo ko ashobora kubaho ubwo uriya mugabo rwanze yaramwanze agatereta Mutesi kuko ntabwo yakabaye bigiraho ikibazo we mugabo wamwanze uriya wamuri umuntu wese niba wamubonye nabitekerejeho nabyo birashoboka ko impamvu yagiriye ikibazo Mutesi cyane akanamwitendekaho birashoboka ko yari afitiye amarangamutima uriya mugabo nawe akabona ntabwo amwitayeho akikundira Mutesi kuko ntabwo umuntu yakugirira beef ingana kuriya nta kibazo gihari haba harimo ikibazo kandi muzabikurikirane muzasanga ariko bimeze sana mugani ugakeka ko impamvu avugira mu muntu we cyane ari iyihe urundi buri birashoboka nyine arimo ari kinga inyuma ya rido y'ibintu byabaye ashaka kuvuga nyamara ashaka kugira ibikomere we yivura hari ukuntu ushobora kuba mfite ikibazo na Baraka urumva ariko kugira ngo nyisobanure nkaza nkavuga ariko Baraka kuki wambara igishati kirimo cya karoka tikubye iki gishati cya kandi nimo ndi kinga inyuma ya karokaro ariko hari ibintu behind biri gutuma nakwiziritseho kubera karokaro nkurira kuri karokaro ariko hari ibyo nkurwaye nshaka kugira ngo mvure rero sinibaza ko uriya mugore igihe bamaze bamaranye hari nawe yakomoje avuga ku mu boyfriend bari bafite urumva ngo bahuriye ngo Uganda urumva mu boyfriend wari umufite ninde ni boyfriend wa Mutesi urumva amukomoza ko ntiyahatinze ahise yirukanka cyane agaruka kuri uriya mugabo France yego noneho ngiye nkibaza uriya mugabo nta muntu afite wo kuza kivugira werenda nta kibazo afite murumuna we ko ari we wakomerekejwe cyane ko ari we batwaye umugabo nta muntu afite wo kuza kwivugira ibyo bintu ko ari nawe twakumva akababaro yagize cyane ku rushuri kubimuvugira ku rushuri kumutiza umunwa n'amagambo kubivuga hari harimo ikibazo uriya mugabo François ahubwo azaza dusobanura hari ushobora kuba hari ukuntu uriya mugore yaramufite amarangamutima noneho François akikundana na Mutesi uriya bikamubabaza hari harimo ikibazo there's something wrong somewhere to be checking neza turasanga ariko bimeze kuri wowe inama wagira abantu baba hafi cyane ya Eliane ubwo turajya no kuri Mutesi inama wagira abantu baba hafi cyane ya Eliane uguhereye kuri famiye cyane cyane umugabo we ni nk'iyi famiye yo ni ye nyine ntahantu bamukwepera ahubwo inshuti ze nibamushyire kure ye ni nabyo navuze ni Mutesi yakoze ikosa kwinjiza abantu baciriritse mu buzima bwe umuntu uteye kuri yabaciriritse mindset y'ibiciriritse kuko biragayitse cyane biranasebetse kuza kuvuga ibibi bya mugenzi wawe nyamara watavuze ibibi byawe kandi ubifite ukibagirwa ibyiza uwo muntu abaciriritse ubwo rero n'abandi bari hafi ye
barebe ibyo agateba ari magerera make bari magerera mu mutesi niko azabagerera mo nabo n'abari hafi ya mutesi se babagira ihe na abari hafi ya mutesi se nabagira inama yi na urimo mutesi ntago ndahura na ntago ari we bagutumye ngo bige ntuma ngo bikore iki ngo bigende turahera kujaka ko nkubita nuko ndi wa ngo bigende antuma ngo bigende muvugire muvuganire ngo hari intumwa dani yewe ndimo hagati na hagati ngo hari intumwa mari ntumwe mutese nubwo atavuga ngo ariko ari abantu atuma ari abantu bashinzwe kuvuga ibyo yakavuze bari mutese afite umwe rwo none namukunda do please yabakomeye nawe wakifuje kujya mu izo ntumwe bishoboka bishoboka ariyo mbashije gutumika yewe ntabwo mpfa guhurura mu bihururitse byose hari ibyo nshobora gutumika kandi bigenewe gutumika kwa koko ari ngombwa ko bitumika izo ntumwa nazibamo erega mutesi buriya ko mutesi ni umudamu w'umunyabwenge sibyo sinzi niba mutabibona numudamu munyabwenge kandi ugendanye n'umunyabwenge nawe umunyabwenge yego ugendanye n'uciriritse nawe uraciririka sibyo ahubwo buriya abantu bari hafi y'uriya mugore nabo jyewe mbimenye kuri inshuti ye ukaza mu buzima bwa ubumeze nkawe ubuciriritse nkawe yewe turi abiya nyagasani n'uzi byose twebwe twavuga gusa mu magambo make muri rusange nkanjye umbwiye ngire bano bantu bose inama mbabwire ko uko muza gushya tubona intambara zanyu njye mbisubiramo iyo byabaye ndishima kuko nibwo ncuruza ariko se turi mu bucuruzi rega none se badashwanye gutya twacuruza dute yego ariko ntabwo byubaka umurimo w'Imana nabo ubwabo ntibyubaka nabo ubwabo ntibyubaka ikindi cya kabiri birabasuzunguza inama nabagira bombi sibyo ku ruhande rwa mutesi we yabikemuye kare yaracecetse which is good ndanabimushimira cyane rwose nanakomereza yego uriya rero nta inama namugira ni icecekere kuko arimo aracana umuriro akongeramo agapeteroli kongeramo kamazutu kongera uraka cyane ni icecekere ariko ibintu the way it is for now bizagera igihe birekera ariko ntakomeza kuvuga akomeza duhe arakomeza duhereza ibyo tuvuga akomeza ducuruze nyine ntana turenganyiriza ibyo tuvuga twebwe twe turi mu kazi turi gucuruza turi ngo he munyarukire kuri iket bishoboza umukore subscribe hanyuma murebe ikiganiro kiriyo kiryoshye cyane nakozeyo uyipininge wowe ntuzane mukino reka njye ndapininga ariko usuzi ko turi abashuti banjye uzi ko uri umushuti wanjye koko inshuti ya gadasohoye si umwaka wutangiye uteranye na ariko uzi ko reka nkubwira uzi ko mfite inshuti mbi nategereje ko hari umuntu wambwira uti ngwino dusangire tube turi kumwe umuntu wabimbwiye ni umwe wowe wabwiye nde reka dusoze ikiganiro rero nawe ngira akantu katari keza rero murakoze cyane murabeyeho uvugira umwe yarashe ok murakoze cyane bana b'umugisha mukore subscribe ya Ruben yansa nandi kumwe na Rayera reka tumwifurize kugubwa neza murakoze cyane njye sinaga nzongera kukubwira ko uri mwiza kuraho kamera kuraho kamera mbwira